ajya I Yeriko maze agwa mu gico cy'abajura baramwambura baramuhondagura maze bamusiga ari intere umuhereza bitambo aza kumanuka muri iyo nzira aramubona arihitira haza umurevi nawe aramubona nuko arihitira nuko umunyasamariya wari mu rugendo amugeze iruhande aramubona amugirira impuhwe aramwegera apfuka ibikomere bye amaze kubyomoza amavuta na divayi hanyuma amuhuriza indogobe ye amujyana ku icumbi nuko